Ntukica iba yanyije mwasama umugati kwa nabugaye. Iyo avuye ku ishuri yicaye iranyica nkahita aca mu mugata. Naba nta kintu nabonye tugataha tukaryama, naba ntakibonye ngataha nkagura ibijumba tugateka tukarya. Njyewe ikintu kibintera, njyewe mbana na mukecuru wanjye, ababyeyi barantaye, mbana na mukecuru wanjye siyifashije. Njyewe ubu ngubu mbonye ibikoresho nashimira Imana nkajya kwiga, nkabona n'inkweto n'igikapu, n'ibyo njye mbura nta kindi. Ibyo ntekereza ni byinshi iyo mbonye ibibondo bitaramije umuhondo, ibibazo ari uruhuri nta cyizere cyo kuramba, nkarara nibaza byinshi. Ntese ko bavukiye icyenda, nyabusa bakonka nk'iry'abandi, ese umwanzi yaba uwande? Niko, ese uwanga umuto ninde? Uwanga umuto ninde? Uwanga umuziranenge, umuziracyaha uzira guhemuka, mukuze umutoza umutanye n'icyaha, umurere nk'uwawe, akura akunzwe? Ese uwanga umuto ninde? Mutitisha umutonesha umuhati ubupfura butagira ubupfu, ubumuntu butagira ubuhemu, mwibutsa iby'iwacu wa muco udacuye, maze umurage asa n'ab'iwacu. Ese uwanga umuto ninde? Murinda iby'ubu byaje ngo ni ibya viziyo bimwoshye bikamutanya n'umuco, ngo arashaka iby'abandi ngo yahaza iby'iwabo, ngo arashaka ibyera byerera byahinda bikamuhindana kandi bitazaramba. Ese uwanga umuto ninde? Uyewe muguyeguye nubona yanze umukisha y'akanyafu, mureba igitsure kitagira inzika, umucyaha azira icyaha, umutozi bya gihanga, ahora yihanze amaso, icyaha cyange nk'icyasha, maze ahangire gihanga adahangana n'abandi. Ese uwanga umuto ninde? Batuzi bose wowe n'ubu burere butagira ubuhemu, dore nibo Rwanda rwije umuganga, umuhanzi, umuyobozi, umucamanza, umushoferi, umushoramari ndetse n'abandi, nibo b'ejo kandi barashoboye. Ese uwanga umuto ninde? Harya ngo urahaza ab'iwawe ngo ab'iwabo bahande, ngo ubahungishe ab'iwawe ngo nibarezwe barahanda. Oya mama, ngo uw'abandi abishya inkonda. Hari ababatandukanya n'ababo bakabagira ibicibwa mu miryango, bwacya bakabasumbira ababo. Ese uwanga umuto ninde? Uyu mama nabo ni nk'abawe, bonyejwe nk'abandi, icyo babuze ni amahirwe, urahirwa wumutekereza ngo umuhe icyo yabuze, dore ni umuziranenge kandi arashoboye. Ese uwanga umuto ninde? Dore ni muto kandi ni imfura, akwiye uburere buhamye, urukundo rumutozi, kubana kwihangana, gukunda atikundishije, gusabana adasamara ngo asahure ibyo asanze, umuhungisha abo banga bato batagira icyaha, maze akure yizihiwe. Ese uwanga umuto ninde? Oya yewe wikwiheba, ni muto kandi arumva, ngo uratinya ngo uzamutungisha iki? Ngo nibyanga uzamuta imihanda, yandare yandagare, indorero zimwandurure, asabe bamusahure, arunde bandurura. Oya yewe rumusige, asagurize n'abasigaye, umusasire asinzire, rumuhate rumuganze, rumwagure yande, abyiruke yizihiwe. Ese uwanga umuto ninde? Dore twese niyo ntangiriro, dukura mu bwana twerekeza ibukambwe, duhatana ngo tureshye na ba data, dukunda abatuba hafi, abatwanga tubahunga, abadukunda tubirahira, abaducyaha tubishimira, twishimira ubuto bwacu. Ese uwanga umuto ninde? Urahirwa uwo mufite, urahirwa uwo mukunda, hari uhora kwa gihanga ati data ndashaka uwo muto, yitwa uwanjye bitinde, nanjye meke nk'abandi, mbona uwo ngwizaho ibyanjye, maze mureme amaboko bya kibyeyi, maze nanjye mpabwe ijambo, agwiza atunga i Rwanda. Ese uwanga umuto ninde? Mutoza utamuteranya kuko niwe wazasimbura, musigasira umusange, umusangiza ibyo wasanze, nta by'amasano umusiga, akunde bose nkabe, ahunga icyaha cyane, maze akura akunzwe cyane. Ese uwanga umuto ninde? Umwanga arakagwa arakisa imanga ku rutare, aragasabanya munsi amaramuko, arakabyara abanzi bari ku muryango, aragahamba imfura mu mfuruka, arakenyegeza ibisabo, aragasasira izitaryama. Ese uwanga umuto ninde? Ndasubitse sinsuje, icumu ndisubije mu ntagara, uzantera nzamutera, uzamunyagira nzamunyaga, ku muto ndatabara ngo azire amarira ku maso, umutima uhora utekanye, ahorane inyesha ku maso. Ese uwanga umuto ninde? Reka mbisanze uwo muto cyane, uburungu ryamutonze, hatatavaho yigunga, ahungira iw'abandi kandi aho undi ntarungu. Ese uwanga umuto ninde yemwe?